como vanto tanto cyangwa papa kuda tungura dio ni waje mu tuno nikamvira cyangwa kayitira ibyo niko sawa kuzije imbere tujye mu bandi akos njye wakamutegereje cyangwa ne wakabandegereza oh no fan kusanzwe nkubita cyane ngingoma zabo proso basi ni wahindura injyana ukaje nkubita nka afrobeat n'umundi koko nkubita n'undi nabimenyere ese abanya sistemi application ngabanze nganjye tuko ndi gukora dance ubu ku downloading application ni wa downloading ugaterekara ikabijyaho mu gihe uri gukora nawe ibindi bi byo Play Store wanikemo get we downloading nago itinda na application itavunanye gusa wabaye ubinkorera wimvuna ese wamushyiriyemo na wakizirwa ubundi ibi ngine byo bakabaye bita izirwa na ogere unlimited videos kabisa kwiyahura no kwiyahura koko kwakura siporo umuntu wari injo yuzuye kuso kwiyahura koko nabwo mpamvu nyikorera mu muhanda ko mu rugo banseka ngo nahetse siporo nkatera uko neye sha nibyo kanje mu kazi akos njye wakamutegereje cyangwa ne wakabandegereza amasi none ari cyunga dorekeje wundi yanguse gutabikana na kuko nayo ndi kureba asisara kuraho gutwe kose kubera ikina kirewa ingeso yanjye hakuriye umuntu wanyereje sukora afane ngombwa ngampabo nje sinakishyama kanyabuga mugenda ngamuhabo akose kandi ushama peti n'ibintu byose gukomera afande sa morning mwiriwe umeze ubundi se kuki twatere mu kazi reka tugende turafata abantu bakiri nta kibazo bwose abantu turacunganwa n'abaje inyuma turagiye oh no afande kusanzwe nkubita cyane ngingoma zabo proso basi ni wahindura injyana ukaje nkubita nka afrobeat n'umundi koko nkubita n'undi nabimenyere bas gusa nyine naje bitugende ubwo n'ubwo ndakona akanyafu tugende
zon de a curicile, ce acăzi care am ță canci și în joro. Dar eu în aici, ca o feronichez, ca în atambi, ca în lacodurile, ma ca mutinile, cu alte chestii. Ni inkubi kubise izuba riva mbona n'imvura na gahunda yo kugwifita cyane babantu bakubise ejo bundi bayinerereje afande ni wowe nkubise nkagira ngo ni inkubi ngaho mbwira ndabizi inkubi sakantu mbanze ko hari ikintu giye kumbwira reka do uri mu kazi cyangwa nago uri mu kazi nashaka kuri umuntu muza nawe warenze ku mategeko nibiye kuteri bibi kimbi Kerawumi hakusubundi ndiruhirize kuma nari kuza hano nubundi kamagara ranga nundi aransa we mada hagara ranga hako kubareka ngo musohoke mugende tugashyira itegeko ryo kwambara udupfukamunwa ndabona bamwe mwarakagize gasake agoshe cyangwa gasakoshe mu kinyarwanda abandi bakagize gapfuka ngo mwumva gute bari gatatu witabye afande hari ntago wumva bitabye afande se ko mbona wambaye masiko karenzaho n'ingofero nabwirwa n'iki kushinzwe umutekano ntangize ngo niba abateka mutwe eh ko akego ko turi abateka mutwe niyo mpamvu wambara agapfukamunwa kukuboko ntago mwigishijwe cyangwa ngo musobanukirwe ko agapfukamunwa kambarwa mare rimwe kabiri gatatu wicaye hariya urahava ruko mubwiye ko ntagatebe gahari bicara hehe cin Camerehe, ukuna reshya. We hagaraho ngawo, shiramo metro tugirana ikiganiro. Niko muvande tonto cyangwa papa. Kudatunga radio ni wajya mu batoroni kamvera cyangwa kayitira. Ibyo niko sawa koze gimbere tujye mu bandi. Ngo tiki? Ubundi sha ndakujya imbere ngo nge mu bandi ndiye ndujya na muzindi. Ubundi se nakoze iki? Ndagora iki se? Nirya gafuka mu mukaba ya gafuka ngoto. Hari naho njye mbona wagashize ku gutwi cyangwa kugahanga. Wagira ngo namahere na cyangwa ingufuri. Eh sha. None se wambabariye nkagenda kugenda n'ahantu ndibuze guhura n'abayobozi ukambabarira kweri sibyo uretse ukagenda nawe nane n'abarya ruswa ubwo se ugiye ugahura n'undi muyobozi cyakeka ko wamaye ruswa nkakureka gi imbere tugende urabisonura rafonde we gi imbere si gi inyuma twende no Thank you.
burya guterana kutumva bishobora gutuma bagushya mu mva wumva kubera kutumva kwayo. Mwabaye mute? Twigwa dutakaza umwanya dutanga amatangazo kuri radio no mu modoka duca mu mudugudu dutakaza essence yacu. Tuvuga ko mugomba kwirinda ahantu henshi hari abantu benshi mwambara udupfukamunwa ku munwa. Niba nk'ikingi cyano cyakambaye. Iyo ni ingofero wabonye? Cyangwa ibyo nibyo wabonye by'umuti wowe kugenda n'uri yamufatanye nk'ibimata? Tuzavuga kugeza rya? Bare gatatu mwahagurutse mwagiye hari. Ntabwo mwumva? Umwe kabiri gatatu mwagiye. Jiji gusa. Cerarea cu un vestit ce buri. Eh, vine de aici, se gama meter. Ari costin angong, cerere haria ha vand de voi. Nu coșa, muri vici, muci amuri meter, meter o meter. Ha gomom. Ha costum unde vici mutom. Muzom vesc cani giti. Igihe tuba twatangiye amatangazo kuri radio na televiziyo ntago mwa mwabyumvise. Ibyo ngiye kuhakorera hano nibyo bizatuma mubera abandi urugero mukajya mubi ijisho rya bagenzi banyu mubashishikariza gahunda za leta tuba twashyizeho. Ikindi kandi mbahaye uburenganzira wo muzabona atambaye agapfukamunwa nk'uko nkambaye muzamucishaho akanyafuka amagambo cyangwa se mu muryi nkonje. Nibyo se cyane rwose mucishaho akanyavuka amagambo cyangwa se umuryo umwe kandi abava kaguze anakambaye neza nk'uko mwambaye. Afande nkamubwirisha amagambo yawe atabyumva nka muryo nkonje gusa afande urumva ntaba ndwanye nawe ariko se harya ngo umuntu wese uzaba utakambaye ni ukumukubita. Oya, aho ngaho ariko naba mvuze nabi ubwo ni ukumukoza h'inkonje aho ngaho akava kaguze urabinyemereye. Afande ndebere ubuko ko ngiye kongera ngende ndare mu nzira kwera kutareba nkibuka cyaje nkubita nabwo naraye mu nzira nubwo nakoshye ngo naraye mu rugo kwera kutareba ubundi se ninde nkubise. Afande nubwo mukubise nsa n'uwihorera nuko nawe atarakambaye nakabaye mvuye hano nawe akaguze nuko kadahari.